Ati koko ikintu cya mbere ni amakuru. Wowe uri aho ngaho urarembye, ibintu bimeze nabi mu rugo, Business. ku kazi ntibigenda, warangiza ukavuga buriya ngo nyine niko Imana yabishatse. Reka da! Z'amahembe. Urarwaye. Indwara yakubayeho. We hano baragukoraho ryakegana muvuza ikisaki. Umuhanga yarivugiye ngo koko ikintu cya mbere ni amakuru, kandi burya kwirinda biruta kwivuza. Ese mama, ntukunzwe mu kazi? Business ubona uko ruhomba? Ubwo mwashakanye ntimwuzuzanya? Baguterereje amadayimoni cyangwa se amahembe? Ufite indwara yakubayeho karande? Ese wikekaho inyatsi ku buryo ifaranga ryose riguca mu myanya y'intoki? Wabuze urubyaro cyangwa se umukunzi? Bityo rero wiba mbona bihita ngo isi gusiga usigara umangamanga. Ibyo byose byabonewe igisubizo. Byabonewe igisubizo. Agukora, aguhindurira ubuzima. Bwana umuvuzi ikisake. Zikurikira arizo: 0785009898. Hamwe n'umuvuzi Kisake, mbijeje ubuzima burambye kandi buzira umuze. Nimero ya telefone dore ngiyo. Wowe niba wumva ufite ikibazo mu byavuzwe haruguru, ubwo ni wowe na Kisake, ahasigaye akagukoraho rikaka. Reka dutangire filime yacu.